Nikundiye mwiza. Ni mama zamu ngo nanjye buriya ndagukundaga cyane. Ubaruta. Oh, tugende naha. Ah, dore ko. Mbese ko ari ibwami ari ibuzungura? Wahabonye, uyu niwe nakunze mu bandi basore nabonye. Ese ari muri we mubi? gitangaza. Muzehe, ufite imyaka ingana? Jese ndi umusaza, reka da, ndagasa nuko niterekeye mu rugo. Meze neza. Umusore nikundiye mwiza. Ni mama zamu ngo nanjye buriya ndagukundaga cyane. Ubaruta. Oh, tugende naha. Ah, dore ko. Mbese ko ari ibwami ari ibuzungura? Wahabonye. Ni mpamoda cyane ndi guhitamo. Dore nawe. Eh, na ngera shaka kora witeye cyane mukuru wawe kweza ry'Imana guhita mwiteretera. Oh. Eh, uyu ni se ukubyara? Uyu niwe papa. Oh, data bukwe we, komera. Tam, komera. Chikwe bunata takungu Wakunze bite nka? Komera. Oh. Ni igiki ngo wakunze? Ni umukunzi. Oh, amakuru zinara. Umusheri wanjye. Ariko usigaye izi nzu muzubaka mutera. Oh. Uyu niwe nakunze mu bandi basore nabonye. Ese ari muri we mubi? gitangaza. Muzehe, ufite imyaka ingana? Jese ndi umusaza, reka da, ndagasa nuko niterekeye mu rugo. Si mpamoda. Keveri, uba muzima, barakuroze wa mukobwa. Si urya ngo ndi umusaza. Oya, ndi muzima. Chéri, tangiye kukubwira. Ndi muzima pe papa, ni ukuri uyu niwe musore nakunze. Habaye iki? Iki se ni igiki uzanye hano muri uru rugo? Se nawe ubona ko ndi umuntu mfite imbaraga, namutunga. Hasi ni muri puberi. Namutunga ngenda. Urabona uyu ari umusore mubi ku buryo atakubera. Turere avuze n'ibiki ubwo? Turere n'ibiki? We na nyoka, ibintu murimo ndaza kubyigaho. Habaye ikira? Umva papa, nkubwire, ntabwo nshobora Data kureka bukwe uwo habaye nakunze. Niba ari n'akayoga nakagura ku izina ry'Imana, nkaho ndi umusore mubi. Ubu se firigo iri aha ngaha yuzemo ibyo kunywa? Inyi bavuze inkira. Firigo. Twumvikane veri, ntuzongera kuzana Firigo ibintu se bimeze gutya. barayirya? Nkaho hano muri uru rugo ari muri puberi, uzambona. Habaye iki se? Ako ku izina ry'Imana. Papa, ntabwo wambuza uwo nakunze, bayi ndagiye. Ku izina ry'Imana. Uraramuka uvuye aha ngaha, ntuzangarukire mu rugo, ntazagere n'inzoga n'imwe mu rugo. Oya da, ntukavuge utyo ku izina ry'Imana, data bukwe. Gashe. Warafite ko. Baya. Oh, dore byahohosha mwahoho, wabwiye papa wawe ku izina ry'Imana. Ko mukuru wawe asigaye yararwaye mu mutwe. Burya warwaye mu mutwe. Oya, ndi muzima. Harimo ibiki se? Mbona ari mwiza koko. Urabona ari muzima? Iki kintu azanye ni igiki? Waretse se agakunda uwo yakunda? Eh, nawe niko uzabigenza. Ariko tujye tuvugisha ukuri, data bukwe, wiraka. Jya mu nzu. Mfite bibiri hano, nakugurira byeri, ubundi nkaza nkabikwereka. Yari hano muri firigo zirimo. Ni muri iki? Warusaza. Muri firigo. Hajya ubwo muri firigo, ubundi ni ibi. Hanyuma Urabizi se? jya mu rugo. Sha. Cyangwa nimba ubishaka ukurikire iki kintu. Ariko kuzabyimana imbaraga ko nzifite. Jewe Papa, mfite ntabwo mu nabyemera. rugo noroye n'inkwavu, namutunga ku izina ry'Imana. Uri kumva, hariyo n'inkwavu nzajya nirira. Usanga warazibuze busheri niba hari ahitwa. Mbese nizo sheri yaba yampaye. Ubwo avuze ngo wiki? Ntunyinjirize ikintu mu rugo, ntabwo ari muri puberi. Uravuze ngo ufite ngo umuceri hariya hirya. Mbabwire rero ngo mufite umuceri hariya hirya. Eh, none se nturi sheri wanjye? Baravuze ngo umuceri hariya hirya. Umva muze, ukomeze gusakuriza ngo ntari. Ntabwo ndi umusore, ariko nako ntabwo ndi umusaza ra. Watashye se ukabwira mu Ahaha, bitwara. Ntabwo ngaruka gatatu. Bayo kwigendera. Uzangaruka, agenda, ntuzangaruke. Niba yarankunze, reka twigendere, katwigendere nyine. Ngwino twigendere. Waramvumye, ariko ubaye umukobwa w'igisha, ngaho musherare mugende. Ba abikora, ariko uretse sa ubu se. Oh. Ariko rero chéri, niba ibi bintu naba mbihombye rero, use naba nkujyanye ubundi wowe. Sha, impamo za Mungu. Oh. Sha, aha hantu hari amafaranga, ubu se naba ngiye njyanye umuntu udafite amafaranga zitwara, sinzabura ikintu cy'ikizungu negamaho. Genda nawe isangire, niba se atanshaka ngo ampe ku bintu, igendere. Azabiduha. Yatwanze, yanyanze ngo ndashaka. Oya, azakwemera. Ku Ngaho genda. Igendere rwiza. Si ibyo biguru byasandanye. Wenda uzabona nkabo.